Muraho neza abakunzi bacu bahora badukurikirana umunsi ku munsi. Iyi ni ya YouTube channel yanyu Driving College School TV, aho tuba tuje kubakosora ikizami kiba cyakozwe kugira ngo turusheho kubona imyitozo ihagije, kugira ngo nitugerwaho tuzatsindire ku manota hejuru kandi bitatugoye. Ikintu uba usabwa kujya dukosora ikizami nk'iki: ufata agapapuro, ugafata ikaramu, ukagenda wandikaho igisubizo cya nyacyo. Murabizi ikibazo kiba gifite ibisubizo bine. Igisubizo cya nyacyo ukacyandika ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Bibutsa ko amakode ari kuboneka aho waba uri hose mu gihugu. Watwandikira cyangwa ukaduhamagara kuri 0788 95 16 26, tukagufasha kubona kode mu gahe gatoya. Iyo nimero wanayitwandikiraho cyangwa ukayiduhamagaraho. Mu gihe ukosoye ikizame nk'iki ukagira ikibazo ukabura umuntu ugusobanurira, uhita uduhamagara kuri iyo nimero. Ibindi byo nukwibutsa gukanda subscribe kugira ngo isomo rishya dushyizeho, ikizame gishya dukosoye, ujye uhita ubibonera ku gihe. Ndakeka ko wamaze gufata agapapuro, ndakeka ko wamaze gufata ikaramu. Reka dutangire n'ikibazo cya mbere cyabajijwe uyu munsi. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo iyo ikinyabiziga gifite amatara abiri cyangwa menshi y'ubwoko bumwe, ayo matara agomba kugira ibara rimwe n'ingufu zingana kandi akagomba gushyirwaho ku buryo buteganye uhereye ku murongo ugabanya ikinyabizigamo kangahe? Ikinyabizigamo kabiri mu burebure bwacyo, ariko ibyo ntibikurikizwa ku matara akurikira. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, hanyuma igisoza cya nyacyo ucyandike ku gapapuro. A iravuga ngo itara ndangamubyimba, B ikavuga ngo itara ndangaburumbarare, C ikavuga ngo itara ribonesha icyapa kiranga nomero y'ikinyabiziga inyuma, ubwo bari kuvuga nka plaque. D ikavuga ngo A na B byose nibyo. A ikaba ari igisubizo cy'ukuri, itara ndangamubyimba ndetse n'itara ndangaburumbarare. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, hanyuma igisubizo cya nyacyo ucyandike ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Ese ni igisubizo cy'ukuri ni A? Ese ni igisubizo cy'ukuri ni B? Ese ni igisubizo cy'ukuri ni C cyangwa se ni igisubizo cy'ukuri ni D? Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C, itara ribonesha icyapa kiranga nomero y'ikinyabiziga. Murarizi nimero z'ikinyabiziga mu zindi ndimi baravuga ngo ni plaque. Ririya tara rero niryo, iyo mpamvu bahisemo igisubizo cy'ukuri ari C, ni itara ribonesha icyapa kiranga nomero y'ikinyabiziga inyuma. Ubwo A ntabwo ariyo, B ntabwo ariyo, na D ntabwo ari igisubizo cy'ukuri. Bibutsa ko ibi bibazo n'ubundi nibyo babaza. Nimuzakeke ko nukoresha dokima yindi ngo ariyo bazakubazamo ibibazo. Oya, bino bibazo biba mu gazeti nibyo bongera kukubazamo, kuko urabona ko abantu mwakoze examen mubona ko ibibazo bimwe. Ndakeka ko na kino kizame turi gukosora ushobora kujya mu kizame ugasanga hajemo n'ibibazo birenga 5 mwa kino kizame kimwe. Niyo mpamvu ibanga ryo kugira ukore rimwe uhita ubona provisoire yawe ni ukuba warakosoye ibizame byinshi kugira ngo ube warabonye imyitozo ihagije. Nicyo cyatumye tuzana ino channel kugira ijye idufasha kubona imyitozo ihagije, kugira ngo nitugerwaho tuzatsinde ku manota hejuru kandi bitatugoye. Mbibutsa ko ukeneye ko nkwigisha by'umwihariko cyangwa ukeneye ko nkwigisha computer, wamamagara kuri 0788 nkagufasha. Akabiri avuga ngo ahari hejuru cyane y'ubuso bumurika h'amatara ndangambere na ndanganyuma ntihashobora kuba aharenze ibipimo bikurikira hejuru y'ubutaka iyo ikinyabiziga kidapakiye. Ese ni ibihe bipimo? A iravuga metero 1 na santimetero 50, B ikavuga ngo metero 1 na santimetero 75, C ikavuga ngo metero 1 na santimetero 90, D ikavuga ngo metero 2 na santimetero 10. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ahari hejuru cyane y'ubuso umurika h'amatara ndangambere na ndanganyuma ntihashobora kuba harenze ibipimo bikurikira hejuru y'ubutaka iyo ikinyabiziga kidapakiye. Ubwo nyine kuva ku butaka ugera aho ngaho hari ayo matara amurika akaba hangana n'ibihe bipimo?
A iravuga ngo metero imwe na santimetero 50, B ikavuga ngo metero imwe na santimetero 75, C ikavuga ngo metero imwe na santimetero 90, D ikavuga metero ebyiri na santimetero 10. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ndakeka ko wamaze guhitamo igisubizo cya nyacyo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Ese ni igisubizo cy'ukuri ni A, ese ni igisubizo cy'ukuri ni B, ese ni igisubizo cy'ukuri ni C, cyangwa se ni igisubizo cy'ukuri ni D? Hano rero igisubizo cya nyacyo ni C, metero imwe na santimetero 90. Ikibazo cya gatatu kirabaza ngo ni ryari ikinyabiziga gishobora kugenda mu muhanda moteri itaka cyangwa vitensi idakora? A iravuga ngo igihe kigenda ahamanuka, B ikavuga ngo igihe gikurikiwe n'ikindi kinyabiziga, C ikavuga ngo igihe gifite feri y'urugendo, D ikavuga ngo ibisubizo byose ni ukuri. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ikinyabiziga kikagenda mu muhanda, vitensi idakora ndetse na moteri itaka. Icyo gihe bishobora kuba byagenze ute? Tegereze neza mwa bino bisubizo baguhaye bine, uhitemo igisubizo cya nyacyo ucyandike ku gapapuro. Ese ni mu gihe kigenda hamanuka? B, ese ni mu gihe gikuruwe n'ikindi kinyabiziga? C, ese ni igihe gifite feri y'urugendo? Cyangwa se hano igisubizo cy'ukuri ni D, ibisubizo byose nibyo. A ikaba ari igisubizo cya nyacyo, B ikaba ari igisubizo cya nyacyo, na C ikaba ari igisubizo cya nyacyo. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, hanyuma igisubizo cya nyacyo ucyandike ku gapapuro. Ndakeka ko wamaze guhitamo igisubizo cya nyacyo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B, igihe gikuruwe n'ikindi kinyabiziga. Murabizi kwa kundi ikinyabiziga gikururwa n'ikindi, niba gikuruwe uretse kuba kiri kugendesha amapine gusa, ntabwo moteri iba iri kwaka ndetse n'amavitensi ntabwo aba ari gukora. Niyo mpamvu icyo gihe ikinyabiziga gishobora kuba cyagenda mu muhanda moteri itaka cyangwa vitensi idakora, ni igihe gikuruwe n'ikindi kinyabiziga. Hano rero ndakeka ko wari wamaze guhitamo igisubizo cya nyacyo, ndakeka ko wari wamaze kucyandika ku gapapuro. Ikibazo cya kane kirabaza ngo umurongo mugari wera ucagaguye ushobora gucibwa ku muhanda kugira ngo ugaragaze ibi bikurikira. Ugaragaza iki? A, inkombe mpimbano z'umuhanda, inkombe ubwo inkengero mu rindi jambo, mpimbano z'umuhanda. Turebe kuri B, ahagararwa umwanya muto n'umunini. C ikavuga ngo ahanyurwa n'abayobozi b'amagare, D ikavuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, hanyuma igisubizo cya nyacyo ucyandike ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Ese hano igisubizo cy'ukuri ni A, ese hano igisubizo cy'ukuri ni B, ese hano igisubizo cy'ukuri ni C, cyangwa se hano igisubizo cy'ukuri ni D? Ndakeka ko wamaze guhitamo igisubizo cya nyacyo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano rero igisubizo cya nyacyo ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Ese ni A, ese ni B, ese ni C, cyangwa se hano igisubizo cya nyacyo ni D? Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A, inkombe mpimbano z'umuhanda. Ikibazo cya gatanu kirabaza ngo buri modoka cyangwa buri romoroki ikuruwe n'iyo modoka bishobora kugira itara risa n'icyatsi kibisi bituma umuyobozi yerekana ko yabonye ikimenyetso cy'uwitegura kumunyuraho. Iryo tara rigomba gushyirwa aha hakurikira. Itara ry'icyatsi rishyirwaho kugira werekane ko wabonye ikimenyetso umuntu ugiye kukunyuraho yaguhaye. Rishyirwa ahagana he? A ikavuga ngo hafi y'inguni y'ibumoso bw'ikinyabiziga, B ikavuga ngo inyuma hafi y'impera y'iburyo bw'ikinyabiziga, C ikavuga ngo inyuma hegereye inguni y'iburyo, D ikavuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese iri tara ry'icyatsi ryerekana ko niba utwaye ikinyabiziga wabonye ikimenyetso uw'inyuma yaguhaye ushaka kukunyuraho, rishyirwa ahagana he? Ese hano igisubizo cy'ukuri ni A, hafi y'inguni y'ibumoso bw'ikinyabiziga. Ese hano igisubizo cy'ukuri ni B, inyuma hafi y'impera y'iburyo bw'ikinyabiziga. Ese hano igisubizo cy'ukuri ni C, inyuma ahegereye inguni y'iburyo. Cyangwa se hano igisubizo cy'ukuri ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano rero ndakeka ko wamaze guhitamo igisubizo cya nyacyo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cya nyacyo ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. A ntabwo ariyo, B ntabwo ariyo, na C ntabwo ari igisubizo cy'ukuri. Ikibazo cya gatandatu kirabaza ngo tegereze neza usubizanye ubwitonzi, hanyuma igisubizo cya nyacyo cyandika ku gapapuro. Kirabaza ngo
Ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira icyerekana umuvuduko kiri aho umuyobozi areba neza kandi kigahora cyitabwaho kugira ngo kigume gukora neza. Ni ubuhe bwoko bw'ibinyabiziga? Ibinyabiziga bifite umuvuduko nibura wa kilometero 60 mu isaha. B ikavuga ngo ibinyabiziga bishobora kurenza kilometero 40 mu isaha. C ikavuga ngo ibinyabiziga bishobora kurenza kilometero 30 mu isaha. D ikavuga ngo ibinyabiziga bishobora kurenza kilometero 25 mu isaha. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, hanyuma igisubizo cya nyacyo ucyandike ku gapapuro. Ese hano igisubizo cya nyacyo ni A? Ese hano igisubizo cya nyacyo ni B? Ese hano igisubizo cya nyacyo ni C? Cyangwa se hano igisubizo cya nyacyo ni D? Ibinyabiziga bishobora kurenza kilometero 25 mu isaha. Bibutsa ko ibintu bya kilometero runaka mu isaha ikinyabiziga gifite moteri kiba kibifite. Iyo uri gutwara ntabwo utwara uri gupima umuvuduko uri kugendera ngo se mu kilometero ngendeye ku muvuduko ungana ute, ahubwo ikinyabiziga kiba kiri kubikwereka kikakubwira ati nukomeza kugenda kuri uyu muvuduko uriho mu isaha uraba ugiye kilometero wenda 30, cyangwa uraba ugiye kilometero 25, cyangwa uraba ugiye kilometero 5. Ubwo rero niyo mpamvu ibyo byo ntabwo wabigiraho ikibazo bino bya kilometero runaka mu isaha. Ese hano igisubizo cy'ukuri ni ikihe? Ndatekereza ko wamaze guhitamo igisubizo cya nyacyo, ndatekereza ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cya nyacyo nta kindi ni B. Ibinyabiziga bishobora kurenza kilometero 40 mu isaha nibyo bigomba gushyirwaho kiriya cyerekana umuvuduko, kandi kigahora cyitabwaho kugira ngo kigume gikora neza. Ikibazo cya 7 kirabaza ngo ubugari bw'imizigo yikorewe n'ipikipiki idafite akanyabiziga ko ku ruhande kimwe n'ubwa romoroki ikuruwe na bene icyo kinyabiziga ntibushobora kurenza ibipimo bikurikira. Ibihe bipimo? A iravuga ngo metero imwe n'ibice 25. Mbibutsa ko metero imwe bingana na santimetero 100. B ikavuga ngo santimetero 30. B ikavuga santimetero 30. C ikavuga ngo iki? C ikavuga ngo itegereze neza usubizanye ubwitonzi. C ikavuga ngo santimetero 75. D ikavuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese ubugari buba bungana ute? Ese hano igisubizo cy'ukuri ni A, metero imwe n'ibice 25. Ese igisubizo cy'ukuri ni B, santimetero 30. Ese hano igisubizo cy'ukuri ni C, santimetero 75. Cyangwa se hano igisubizo cy'ukuri ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, hanyuma igisubizo cya nyacyo ucyandike ku gapapuro. Ndakeka ko wamaze guhitamo igisubizo cya nyacyo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Ese hano igisubizo cya nyacyo ni A, ese ni B, ese ni C, cyangwa se ni D? Hano igisubizo cya nyacyo nta kindi ni A, metero imwe n'ibice 25, cyangwa se ukavuga ngo ni santimetero 125, kuko metero imwe ibingana na santimetero 100. Ubwo kubihindura muri santimetero no gufata 1.25 ugakuba 100. Ikibazo cya 8 kiravuga ngo ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira itara ry'ubururu rimyatsa riboneka mu mpande zose. A. Ibinyabiziga bifite ubugari burenga metero 2 na santimetero 10. B ikavuga ngo ibinyabiziga bya polisi y'igihugu. C ikavuga ngo ibinyabiziga ndakumirwa. D ikavuga ngo ibisubizo byose ni ukuri. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Mbibutsa ko ukeneye ko tukwigisha by'umwihariko watwandikira kuri 0788351626. Turakwigisha kugera kuri cya kigero cy'uko ujya mu kizame ukajya urabona ikibazo waba ugisoma ukuntu gitangira ugahita umenya igisubizo uraza gusubizaho, kandi ikintu bigufasha kugira ngo urangize kare. Hari ukuntu wenda ikibazo kiba gitangira ngo ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira itara ry'ubururu imyatsa riboneka mu mpande zose, ugahita umenya igisubizo utiriwe usoma ibindi bintu biratuma uta nk'umwanya. Murabizi abantu benshi bakunda kubasoneraho bitewe n'uko batarangije bagatsindwa, atari uko batize, ahubwo akaba ari uko ari umwanya. Rero hano turakwigisha ku buryo tukwereka uburyo uzajya ukoramo, ku buryo uzajya ubona ikibazo ukuntu gitangira ugahita umenya igisubizo cyacyo,
tukabikwigisha kandi tukakwigisha uburyo ki utabyitiranya n'ibindi bibazo uba warakosoye. Hano rero igisubizo cya nyacyo urabona ari ikihe? Hano igisubizo cya nyacyo nta kindi ni C. Ibinyabiziga ndakumirwa nibyo bigomba kugira itara ry'ubururu imyatsa riboneka mu mpande zose. Ikibazo cya cyenda kirabaza ngo ibinyabiziga bihinga, itegereze neza, ibinyabiziga bihinga n'ibindi bikoresho byihariye bikoreshwa n'ibigo bipatana imirimo iyo bigenda mu nzira nyabagendwa igihe cya nijoro cyangwa bitewe n'uko ibihe bimeze bitagishoboka kubona neza muri metero 200 bishobora kugaragazwa inyuma n'amatara abiri atukura bipfa kuba bitarenza ibipimo bikurikira. Ese biba bitagomba kurenza ibihe bipimo? Wenda bitewe n'uko ibihe bimeze utareba muri metero runaka, gishobora kuba ari nk'igihe cy'ibihe utabibona neza, none bigomba kuba bifite ibihe bipimo. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, igisubizo cya nyacyo ucyandike ku papuro. Ese igisubizo cya nyacyo ni A? Ese igisubizo cya nyacyo ni B? Ese igisubizo cya nyacyo ni C? Cyangwa se igisubizo cya nyacyo ni D? Ndatekereza ko wamaze guhitamo igisubizo cya nyacyo, ndatekereza ko wamaze kucyandika ku papuro. Hano rero igisubizo cya nyacyo nta kindi. Ese ni A? Ese ni B? Ese ni C? Cyangwa se ni D? A na B ni ibisubizo by'ukuri. A ikaba ariyo kitarenze umuvuduko wa kilometero 20 mu isaha, na B ikaba ariyo uburebure bwacyo hatabariwemo ibyo bitwaye bukaba butarengeje metero 6. Ese igisubizo cy'ukuri ni C, uburebure ntarengwa ntiburenga metero 8. Ndatekereza ko wamaze guhitamo igisubizo cya nyacyo, ndatekereza ko wamaze kucyandika ku papuro. Hano igisubizo cy'ukuri ni D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ni igihe kitarenze umuvuduko wa kilometero 20 mu isaha n'igihe uburebure bwacyo hatabariwemo ibyo bitwaye bukaba butarengeje metero 6. Ikibazo cya 10 kirabaza ngo iyo romoroki iziritse ku kinyamitende, velomoteri n'amapikipiki bidafite akanyabiziga ko ku ruhande uretse ikinyamitende na velomoteri bidafite umuyobozi, iyo uburumbarare bwayo cyangwa bw'ibyo yikoreye butuma itara ry'ikinyabiziga gikurura ritagaragara igihe bitagishoboka kubona neza muri metero 200, bugomba kugaragazwa ku buryo bukurikira. Itegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ese ugomba kugaragazwa ku buhe buryo? A iravuga ngo itara ryera cyangwa ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rihishije riri kuri romoroki inyuma. B ikavuga ngo itara ry'icyatsi cyangwa ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rihishije riri kuri romoroki inyuma. C ikavuga ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. D ikavuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, igisubizo cya nyacyo ucyandike ku papuro. Hano rero ndakeka ko wamaze guhitamo igisubizo cya nyacyo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku papuro. Ese hano igisubizo cya nyacyo ni A? Ese igisubizo cya nyacyo ni B? Ese hano igisubizo cya nyacyo ni C? Cyangwa se igisubizo cya nyacyo ni D? Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A, itara ryera cyangwa ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rihishije riri kuri romoroki inyuma, niko biba bigomba kugaragazwa. Ikibazo cya 11 kikabaza ngo ku binyabiziga cyangwa ku kinyabiziga cyangwa ibinyabiziga bikururana igice kirenga ku biziga ntikigomba kurenza ibipimo bikurikira. A iravuga ngo inyuma ni metero 3 na santimetero 50. B ikavuga ngo imbere ni metero 1 na santimetero 70. C ikavuga ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, inyuma ni metero 3 na santimetero 50 na n'imbere akaba ari metero 1 na santimetero 70. D ikavuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, hanyuma igisubizo cya nyacyo ucyandike ku papuro. Ndakeka ko wamaze guhitamo igisubizo cya nyacyo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku papuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi. Ese ni A? Ese ni B? Ese ni C? Cyangwa se hano igisubizo cya nyacyo ni D? Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi. Hano igisubizo cya nyacyo ni A, inyuma ni metero 3 na santimetero 70. Ikibazo cya 12 kikabaza ngo iki cyapa kigizwe. Ese icyo cyapa kigizwe ni icyo urabizi? Icyapa hari ibintu biba bikigize bitewe na nuko gisa, bitewe n'amabara gifite, hari ibintu biba bikigize. Wenda nk'urugero nk'ibyapa
wenda bitegeka biba bigizwe n'iki? Biba bifite ishusho y'uruziga, bikaba bifite ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umweru. Ibyo bikaba bigize icyo cyapa. Ibyo bintu mubyumve neza. Umuntu ugifite ikibazo ku bintu by'ibyapa, wasaba kuri YouTube channel yacu ukareba video twakoze y'ibyapa. Tumaze gushyiraho video nyinshi, iy'ibyapa, iy'amashusho, byinshi wasubiraho ugahita ureba kugira ngo nawe ujyanirane n'abandi. Ujye uramenya ati ishusho isute, ese ni uruziga, ni mpande enye, uhita umenya ibyo ari byo, umenya ati isi ifite ikirango kimeze gute, umenye no gutandukanya ubwoko bw'ibyo byapa. Niba ugiye mu muhanda ukabona icyapa gifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko w'umutuku, ubuso bw'umweru n'ikirango cy'umukara, bishatse kugutegeka iki? Bitandukaniye n'icyapa gifite ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu n'ikirango cy'umweru, ukaba ubizi. Niyo mpamvu ari byiza gusura kuri channel yacu ukareba iyo video, wabona utari kuyibona ukanyandikira nkayiguha. A iravuga ngo ishusho mpande eshatu, ubuso ubururu. B ikavuga ngo ishusho mpande eshatu, ubuso umukara. C ikavuga ngo ishusho mpande eshatu, ubuso umweru. D ikavuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese icyapa uri kubona kigizwe n'iki? Urabona ari uruziga, urabona ari mpande enye, urabona ari mpande eshatu. Igisubizo cy'ukuri hano ni ikihe? Ndakeka ko amaze guhitamo igisubizo cya nyacyo, ndakeka ko amaze kucyandika ku papuro. Hano igisubizo cya nyacyo ese ni A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Hano igisubizo cya nyacyo nta kindi ni C. Ishusho ni mpande eshatu, ubuso umweru. Uri kubona ko ishusho, uri kubona ko ntabwo urungura ari uruziga, ntabwo ari mpande enye, ni mpande eshatu, ubuso ni hariya h'umweru. Ndakeka ko wari wamaze guhitamo igisubizo cya nyacyo, ndakeka ko wari wamaze kucyandika ku gapapuro. Ikibazo cya 13 kikabaza ngo iki cyapa kivuga, ese iki cyapa kivuga iki? A iravuga ngo ifungana ry'umuhanda iburyo. B ikavuga ngo ifungana ry'umuhanda w'akayira gasatira umuhanda ibumoso. C ikavuga ngo akayira gato. D ikavuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, hanyuma igisubizo cya nyacyo ucyandike ku gapapuro. Ese hano igisubizo cya nyacyo ni A, ifungana ry'umuhanda iburyo. Ese hano igisubizo cya nyacyo ni B, ifungana ry'umuhanda w'akayira gasatira umuhanda ibumoso. Ese igisubizo cya nyacyo hano ni C, akayira gato, cyangwa se hano igisubizo cya nyacyo ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. A ikaba atariyo, B ikaba atariyo, na C ikaba atariyo. Hano rero ndakeka ko wamaze guhitamo igisubizo cya nyacyo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cy'ukuri ni B, ifungana ry'umuhanda w'akayira gasatira umuhanda ibumoso. Urabona ko ibumoso niho hari gutuma habaho ifungana ry'umuhanda. Kino kirango mwareba nka kino kirango cy'umukara, kano karongo karazamutse neza, ariko kagera imbere kagasa nkaho kari kuza gasatira kano kari iburyo, bigatuma habaho ifungana ry'umuhanda, ariko bitewe n'akayira gasatira umuhanda ibumoso. Ikibazo cya 14 kikabaza ngo umuyobozi ubonye ko hari undi umukurikiye ashaka kumunyuraho agomba kubahiriza ibi bikurikira. Ubonye ko hari umuntu ushaka kunyuraho, ugomba kubahiriza ibiki? A iravuga ngo kwegera iruhande rw'iburyo bw'umuhanda. B ikavuga ngo kongera umuvuduko. Ubonye ko hari umuntu ugiye kugukurikira, ese ugomba gukora iki? C ikavuga guhagarara. D ikavuga ngo A na C ni ibisubizo by'ukuri. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ndakeka ko amaze guhitamo igisubizo cya nyacyo, ndakeka ko amaze kucyandika ku gapapuro. Hano rero igisubizo cya nyacyo ni A, ese n'igisubizo cya nyacyo ni B, ese n'igisubizo cya nyacyo ni C, cyangwa se n'igisubizo cya nyacyo ni D. Hano rero igisubizo cy'ukuri ndakeka ko amaze kugihitamo. Igisubizo cya nyacyo ni A, kwegera iruhande rw'iburyo bw'umuhanda kugira ngo umuhe inzira ihagije. Murabizi kunyuranaho bikorerwa ibumoso, ariko igihe cyose ntabwo bikorerwa ibumoso. Niyo mpamvu iyo umuntu agiye kukunyuraho uba ugomba kwegera iburyo kugira umuhe umwanya uhagije ibumoso, kugira ibumoso haboneka umwanya uhagije ube wamwemerera kukunyuraho. Ikibazo cya 15 kibabaza ngo iki cyapa cyerekana, urabona kijya kumera nka cya kindi, bibutsa ko kino cyapa kiri mu byapa biburira. Ibyapa biburira biba bifite iki? Biba bifite ishusho ni mpande eshatu, umuzenguruko w'umutuku, ubuso bw'umweru n'ikirango cy'umukara. Ubonye utari kubisobanukirwa neza wanyandikira cyangwa ukampamagara nkagusobanura, serivisi aba ari ubuntu. A iravuga ngo ifungana ry'umuhanda. B ikavuga ngo ifungana ry'umuhanda n'akayira gasatira umuhanda ibumoso. C ikavuga ngo umuhanda utaringaniye. D ikavuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese hano igisubizo cy'ukuri ni A,
ese hano igisubizo cy'ukuri ni B, ese hano igisubizo cy'ukuri ni C, cyangwa se hano igisubizo cy'ukuri ni D. Ndakeka ko wamaze guhitamo igisubizo cya nyacyo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku papuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi, ese ni A, ese ni B, ese ni C, cyangwa se hano igisubizo cya nyacyo ni D. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Murabona ko igisubizo cya nyacyo hano ni ifungana ry'umuhanda n'akayira gasatira umuhanda iburyo. Uri kubona ko iburyo niho hari guteza ifungana ry'umuhanda, ariko A ntabwo bashyizemo icyo gisubizo, niyo mpamvu A ntabwo ariyo, B ntabwo ariyo, na C ntabwo ariyo. Niyo mpamvu bahise bavuga ngo igisubizo cya nyacyo ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ikibazo cya 16 cyabaza ngo icyapa gisobanura, tegereze neza, gifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko w'umutuku, ubuso bw'umweru. Ese iki cyapa gisobanura iki? Hano hari ibisubizo bine baba baguhaye, ugahitamo igisubizo cya nyacyo. Mbibutsa ko ku byapa video namaze kuyishyiraho, ubonye utari gusobanukirwa neza cyangwa waba uri kureba iyo video ukabona hari icyapa utari kumva neza, wanyandikira cyangwa ukampamagara nkagufasha nkagusobanurira, asigaye tugakomeza kujyanira mu nzira yo kugira ngo dutsinde ku manota hejuru kandi bitatugoye. A iravuga ngo ntihanyurwa mu byerekezo byombi, B ikavuga ngo ntihanyurwa n'abandi uretse abahatuye, C ikavuga ngo hanyurwa mu cyerekezo kimwe gusa, D ikavuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese hano igisubizo cy'ukuri ni A, ese hano igisubizo cy'ukuri ni B, ese hano igisubizo cy'ukuri ni C, cyangwa se hano igisubizo cy'ukuri ni D? Ndakeka ko wamaze guhitamo igisubizo cya nyacyo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku papuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A, ntihanyurwa mu byerekezo byombi. Kiriya cyapa iyo ukibonye biba bigaragaza ko hatanyurwa mu byerekezo byombi. Uba ushobora wenda kujyayo bitewe n'ukuntu icyo cyapa giteye, ariko ukaba utavayo, cyangwa se ukaba wavayo ariko ukaba utajyayo. Niyo mpamvu hano bibasobanura ngo ntihanyurwa mu byerekezo byombi. Ikibazo cya 17 kirabaza ngo iki cyapa cyerekana, gifite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko w'umutuku, ubuso bw'umweru n'ikirango cy'umukara. Ese iki cyapa cyerekana iki? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. A iravuga ngo ifungana ry'umuhanda, B ikavuga ngo umuhanda unyerera, C ikavuga ngo umuhanda utaringaniye, D ikavuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese iki cyapa gisobanura iki? Nacyo gifite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko w'umutuku, ubuso bw'umweru n'ikirango cy'umukara kirimo agatangaro. Ese gisobanura iki? Ese hano igisubizo cy'ukuri ni A, ese hano igisubizo cy'ukuri ni B, ese hano igisubizo cy'ukuri ni C, cyangwa se hano igisubizo cy'ukuri ni D? Hano rero igisubizo cya nyacyo ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kuko iki cyapa gisobanura ngo icyago kidasobanura ukundi. Ni nka kwa kundi ahantu haba hari utwago, ibyago bigiye bitandukanye, we ikintu bagusaba bakaba bari gusaba kugendana ubwitonzi. Hakaba wenda hari utubuye dutaruka, hakaba wenda n'umuhanda unyura, hakaba hari umuyaga w'intambi, utwago tugiye dutandukanye, hakaba hari nk'utunyamaswa dushobora kwambukiranya umuhanda two mu ishyamba. Ukumva nyine ni ibyago byinshi, ntabwo wagenda ngo wahashinga ibyapa byinshi, ahubwo washyira kino cyapa cyo kukubwira ati hari icyago kidasobanuye ukundi, uhagendane ubwitonzi. Murabizi ibyapa biburira, ni ibyapa biburira umuyobozi ko hari icyago. Ikibazo cya 18 kiravuga ngo icyapa kivuga ngo iki? Tegereze neza icyapa baduhaye. Iki kizame babajijemo ibyapa byinshi, niyo mpamvu uba ugomba kumenya. Ese mwa kino gihe bari kubaza ku byapa cyane, ayo makuru nayo aba akenewe. Niyo mpamvu uba ugomba kutwandikira, tukagenda tubaza. Ushobora no kutwandikira utagize ikibazo, ahubwo ukatubaza nk'inama. Urabona icyapa dufite gifite nacyo umuzenguruko w'umutuku, ubuso bw'umweru n'ikirango cy'umukara kirimo akantu gahetamiye hehe iburyo. A iravuga ngo ikoni iburyo, B ikavuga akazamuko gashinze cyane, C ikavuga ngo akamanuko gashobora gutera ibyago, D ikavuga ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A, ikoni iburyo. Icyaka ko bari bamaze guhitamo igisubizo cya nyacyo, urabona ko kari akantu kabitamiye iburyo gasobanura ikoni iburyo. Ikibazo cya 19 kirabaza ngo itegereze neza usubizanye ubwitonzi, hanyuma igisubizo cya nyacyo ucyandike ku papuro. Kirabaza ngo ikibazo cya 19
Iyo umuhanda ugabanyijemo ibisate bibiri kandi ugendwamo mu byerekezo byombi, umuyobozi abujijwe a kugendera mu gisate cy'iburyo, b kunyuranaho, c kugendera mu gisate cy'ibumoso, d ikaba ngo ibisubizo byose nibyo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese hano igisubizo cy'ukuri ni a, ukaba ubujijwe kugendera mu gisate cy'iburyo. Ese hano igisubizo cy'ukuri ni b, ukaba ubujijwe kunyuranaho. Ese hano igisubizo cy'ukuri ni c, kugenda mu gisate cy'ibumoso, cyangwa se hano igisubizo cy'ukuri ni d, ibisubizo byose nibyo. Hano rero igisubizo cy'ukuri ndakeka ko wamaze kugihitamo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni c, kugenda mu gisate cy'ibumoso. Murabizi mu Rwanda biterwa ubundi biriya bintu byo kugendera mu bisate runaka, imodoka murabizi mu Rwanda zigenda mu gisate cy'iburyo, icy'ibumoso. Urabazi niba uri kugenda mu muhanda uraba uri mu gisate cy'iburyo. Ubwo rero ariko biriya bintu biterwa n'igihugu cyagiye gikoloniza icyo gihugu. Hari ibihugu ugeramo ugasanga abari kuzamuka, ugasanga niba uri kugenda mu muhanda uri kugenda mu gisate cy'ibumoso, ariko mu Rwanda ho tugenda mu gisate cy'iburyo. Niyo mpamvu kugendera mu gisate cy'ibumoso biba bibujijwe. Igisate cy'ibumoso ikintu kigufasha niba umuyobozi w'ikinyabiziga, kigufasha kunyuranaho. Waba ushaka no guhindura icyerekezo ugakoresha icyo gisate cy'ibumoso, ariko ntabwo uba wemerewe kugendera mu gisate mu gisate cy'ibumoso. Ikibazo cya 20 nicyo cya nyuma kirabaza ngo icyapa kimenyesha kugenda mu muhanda ubisikanirwamo gifite, murabizi hari ibyapa biba bihari. Wenda niba wari kugenda mu muhanda w'icyerekezo kimwe, ukaba noneho ugeze mu muhanda kubisikanira biba byemewe, hari icyapa baba bagomba kuhashyira kugira bikumenyeshe ko wahageze. Aravuga ngo ishusho y'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara. B ikavuga ngo ishusho ya mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara. C ikavuga ngo ishusho ya mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bw'ubururu n'ikirango cy'umukara. D ikavuga ngo ishusho y'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bw'ubururu n'ikirango cy'umukara. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese hano igisubizo cy'ukuri ni a, ese hano igisubizo cy'ukuri ni b, ese hano igisubizo cy'ukuri ni c, cyangwa se hano igisubizo cy'ukuri ni d? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, hanyuma igisubizo cya nyacyo ucyandike ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Ese hano igisubizo cya nyacyo ni ikihe? Ese igisubizo cya nyacyo ni a, ese igisubizo cya nyacyo ni b, ese igisubizo cya nyacyo ni c, cyangwa se hano igisubizo cya nyacyo ni d? Ndatekereza ko wamaze guhitamo igisubizo cya nyacyo, ndatekereza ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano rero igisubizo cya nyacyo nta kindi ni b, ishusho ya mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara. Mbibutsa ko kode ziri kuboneka aho waba uri hose ukeneye ko tukwigisha by'umwihariko, cyangwa hari ikibazo wagize mwa kino kizame dukosoye, watwandikira kuri 0789351626 tukagufasha. Mugire ibihe byiza, ndabakunda cyane kandi intsinzi niyo mbifuriza.